Iyo amasaha ageze zibonye ibiryo zitatangira zose guhagarara. Hano ukuntu ari nde yibyaye vuba aha, utwana turi konka, ariko murabona ko twashyizemo n'imbabura hariya. Icyumba dufatiramo intanga hariho kiriya cyuma cyabugenewe, bivuga ngo intanga nyirizi nazo ziramanuka zikajyamo hano hasi. Hanyuma izo ntanga zagiyemo hano hasi nizo dukeneye, nizo tugenda tukajya gukorera ibizamini tukareba ko zujuje ubuziranenge, hanyuma tukabona kuzikoresha. Utwo twose twirukanka turi mu gatonyanga, noneho yaho n'intuza ni aho hose ziri zigenda. Izi ntanga kuba zirimo hano zose zitandukanyije ubwoko, ariko kubera ko zifite etikete biroroshye ko ubwoko bwose ushaka umuntu aza akabureba akabusoma hanyuma akaguha ubwo ushaka. Nitwa Ndayambaje Alex, ni umukozi mu kigo cya Vision Agribusiness Farm giherereye hano mu karere ka Gicumbi, intara y'Amajyaruguru, ariko aha turi neza ni mu murenge wa Kageyo mu kagari ka Gihembe. Ubwo rero muje mutugana, ni ikigo gikora ubworozi bwa kijyambere bw'ingurube ndetse kigatanga n'ubujyanama ku bantu bashaka gushora mu mishinga y'ubuhinzi n'ubworozi. Ubwo rero turabakiriye karibu. Ubwo rero nkamwe muje mudusura, cyane cyane kuri twe dufite ubu bworozi, tubanza ingamba yo kwirinda. Niyo mpamvu mugiye kugera hano habaga bariyeri ku buryo ivuga ngo nta muntu ukwiye guhita yinjira hano atavunyishije. Noneho mukabanza mugakandagira muno mu muti, murakandagiramo mu muti kugira ngo mikorobe zo twaba twakuye hanze zitinjira mu ifamu yacu. Buri wese abwirizwa gukandagiramo, nawe murakandagiramo. Ifamu yacu nubwo mubona ni mu misozi miremire, ni ifamu ngari ku buryo iri ku buso buri hafi y'igitara, ariko murabona ko twagiye tuhabyaza umusaruro. Iyo rero uje nk'umushyitsi tukwerekeza mu cyumba bambariramo, ukambara imyenda iyawe ukayisiga, ukambara inkweto za hano ku ifamu. Byose ni ingamba zo kwirinda, ubundi tukaguha amabwiriza yo gusura, ugasura. Wajya kwinjira nabwo mu ifamu, ngira ngo murabona hano ku rugi twabambitse, nabwo mu kwinjira ugomba kubanza ugakandagira mu muti. Ibyo turabikora ariko tugashyiraho n'ibimenyetso kugira ngo n'uhaje bimutunguye ataza guhita yinjira uko yiboneye. Ubwo rero tugakomeza. Ifamu yacu itangirira ahangaha. Tugira ibiraro biri mu bwoko butandukanye. Haba harimo aho twita materinite, naho ingurube ziba ziri bubyarire aha, ndetse tukajyamo n'agace k'utwana aho turererwa muri nasari. Noneho twarangiza tukaza kujya mu bindi byiciro, aho ingurube zibyaye zijya, aho izicutse zijya. Noneho tukaza kuzenguruka kugeza igihe turabigere no kuri laboratwari itunganya intanga. Hose muragenda muhareba. Tutarinjira neza mu biraro, ndagira ngo mabwire n'amatungo muraza guhura nayo hano, ubwoko bw'ingurube dufite. Ubundi dufite hano amoko agera kuri 5. Dufite ingurube bita Landrace. Ni ingurube zituruka nazo mu Bubiligi. Akenshi icyororo dukunda kugikora mu Bubiligi, ariko ni ingurube ibyara kandi iba ari ingurube ndende, ikonsa neza. Tukagira ingurube bita Duroc.
ni ingurube ifite ririya bara risa kuriya ariko muraza kuzibona muno ziba zirimo. Ni ingurube nayo yo ibarirwa mu cyiciro cy'iz'inyama. Ni ingurube ikura vuba igatanga umusaruro rero ku nyama. Tukagira indi nayo tuvuga ngo ni ingenzi yayo kuko iri mu bwoko butanga inyama bita piyetere. Ni ingurube nayo ituruka mu Bubiligi. Zose no zituruka. Iyo ngurube rero kuko twe buri mwaka n'uburi tugenda buri mwaka cyangwa imyaka ibiri tugenda tuzana izindi ngurube z'amoko zivuye mu Bubiligi kugira ngo tuvugurure icyoro cyacu. Iyo ngurube rero mvuze ya piyetere ni ingurube igira inyama zidafite ikinure, zigakura vuba ku buryo iyo wazihuje na ya randerasi twavugaga usanga zitanga umusaruro mwiza ku nyama. Hari n'induza nyine kugira ngo zororoke. Mu buryo bwo kororoka no kugira karite nziza y'inyama. Ubwiza bw'inyama nicyo tuba dushaka. Hari indi ngurube rero nayo bita large white. Ni ingurube mu Rwanda yabanje no kuzanwa n'abihaye Imana, nizo zabanje kwiganza zigira amavuta menshi, ariko zikagira nazo umwihariko ko zonsa neza. Ni ukuvuga ngo rero nayo ibarirwa mu ngurube wagira zibyara noneho zikavugururwa mu kugira karite y'inyama, ukazigurisha bwa bwoko bubiri navugaga, piyetere na diroke, kuko iyo byivanze noneho bigabanya ya pusanta cyangwa ya ngano y'ibinure, noneho inyama ugasanga zagize karite nziza. Hari indi bwoko bwa gatanu bita kamboro. Kamboro ni ingurube nayo ubona ko ari nini, ishobora kuba ikomoka nko muri Amerika. Ni ingurube nayo bavuga ko ibyara ibyana byinshi nayo, ariko ikamara n'igihe kinini itarasaza mu buryo bwo kuba yororoka. Hano muvuze ngo niho zibyarira. Iyo igiye kubyara muyizanamo hano? Tuyizanamo hano. Reka kuko ariho twatangiriye guca, reka rero tubanze tuzirebe. Iyi niyo bita? Iyi ni randerasi. Ubu yari iri kurya, ubwo utwana natwo tuba turi hano, ariko iyo haje nk'imbeho tujya muri kariya kantu ko hirya. Niho mwaduteganyirije? Niko twita beriso. Tujya kwiryamira muri iyi. Nyina yo ntabwo ijyamo, ntayihura natwo. Two twijyanayo tukajya gufatayo ubushyuhe. Murabona ko hari n'itara, ririya tara ni rya rindi ritanga ubushyuhe bwinshi. Ariko hari naho murasanga harimo n'imbabura ku buryo tuducanira mu gihe cy'imbeho. Iyo yabyaye umubare, urabona ko tuba dufite na veterineri, tureba ku ifishi yayo. Dore yari yarabyaye 15. Buriya mu bworozi bwa kijyambere gufata amakuru niyo y'ingenzi. Urabona nk'iyi yabyaye ku itariki 5 z'ukwa 3 2024, byaraho utwana 15. Ubwo amakuru agenda ajyamo ifishi ku ifishi, ku buryo wowe nanjye ubu nkanjye warujemo sinari kumwe na veterineri, ubu nari kubura icyo nkusobanurira, nkaba nanakubeshye. Ariko mu buryo buteye imbere, umworozi abwirizwa gufata amakuru akayandika, nicyo cy'ingenzi. Inyandiko zirasigara. Urabona n'aha ngaha amafishi aba agenda arimo, harimo iyo fishi, izabyaye, izagize gute, urabona. Ingurube rero niyo yimutse yimukana ya fishi yayo. N'imfizi yabyimije ibiriho kugira ngo zirinde cya kintu cy'amacugama. Diroke ubundi isa gutya, isa n'iri bara nava ry'umutuku. Niko isa. Ubwo rero iyo wayivanze kuriya zibyara gutya, ariko urabona ko nkaka byaravukanye. Utabizi rero, utazi icyo cyororo, umuntu ashaka kubeshya ati nyuma yarakuze yonyine, ahubwo ati ni randerasi. Ariko se siyavukanye n'izi se. Yango murabona na hano ibyaye vuba aha, ubwo utwana turi konka, ariko murabona ko twashyizemo n'imbabura hariya. Iriya rero kwa kutwana iyo turi mu minsi ya mbere, tuba dukeneye ubushyuhe bugera no kuri dogere 30-35 mu cyumweru cya mbere. Ubwo rero mu cyumweru cya mbere uba ugomba kudushakira ko tubona ubushyuhe buhagije.
bitewe n'uko inaha muri iki kirere cyacu cy'amajyaruguru hano muri Gicumbi ni mu misozi miremire harakonje, usanga rero turi mu bushyuhe bwa 15, 17 ndetse n'ijoro bikaba byagera no muri 11. Mu gihe rero ikeneye bwa bushyuhe bwinshi, icyo gihe duhura n'ibibazo by'indwara z'ubuhumekero n'imikurire ntigende neza. Noneho rero hari ikintu gitangaje muragenda mureba, ingurube zifite aho ziryama zitigera zanduza na rimwe, zikagera n'aho zituma, yaba n'akana karibwiriza kakajyayo. Muraza kureba ubu nyina zahagurutse hariya n'utu twana, ariko nubwo turi kurya gutya turaza kujya kwituma kajya hariya na nyina iryame hariya. No muri berso ntidushobora kwitumamo, hariya mubona imbere muri berso ntidushobora kwitumamo. Nito tuzitoza, ni ukuvuga ngo iyo umworozi ufite isuku two twihitiramo umwanya watwo wo kuryamamo. Ariko nawe iyo uri umworozi navuga ngo ufite umwanda, usanga nawe ujya kwanduza naho yakaryamye. Iyo wanduje aho yakaryamye rero birayicanga, ikabura aho ijya kuryama, ikabura aho yahisemo tuwarete. Urumva nk'umukozi agiye gukoropa cyangwa ikiraro cyubatse nabi, iyi myanda yose irisanza mu kiraro. Icyo gihe rero n'ubundi umwanda, ingurube ntabwo aba ariyo ifite umwanda, ahubwo umwanda ufitwe na nyirazo. Izi ni inkuru zitangiye gukura. Izi zari zicutse vuba, ni nk'agace ka turereraho zingize mu gihe zijya mu yindi boroke, tukazitaho. Izo zinka zimaze gukura. Izi ziri gukura. Zitandukanye na none. Ziri mu mezi 3 nibwo ziba zicutse. Ziri mu mezi 3 izo ngizi. Ziri mu mezi 3 izo ngizi. Abana bari imvange, ariko muraza kugenda murana n'izindi z'ijana ku ijana. N'izi ziravanze nazo ni imvange, harimo n'inkoni. Ziba zikoni, dore nk'iyi ni inkoni. Iyi diroke ni inkoni. N'inkoni ziba zivanze. Iyo wazikonnye zishobora kubana n'amashashi bikarinda binakura. Kuko nk'izi ngizi ziba zagize z'imvange ntabwo tuzibara mu mfizi ko izajya gutanga umusaruro. Zose turazikona, zikazibanira na bashiki bazo nta kibazo, kuko zose ziba zigiye kuzatanga inyama. Biba rero ari ifu bipimye ku buryo ingurube ibifata bifite ku gipimo cyabyo. Kugira ngo murabona ibi ni iby'ingurube. Iyo amasaha ageze zibonye ibiryo zitatangira zose guhagarara. Hano uko nari nde uwo mukanya uraba utumva ko zihari. Iyo zirangije kurya tuba twabanjemo amazi mbere kugira ngo nizibifata ari ifu bitaza kujya mu myanya y'ubuhumekero bikayiniga bikatera ikibazo. Ubwo rero afata ibiryo akabivanga akabishyiramo, ariko ari amafu. Umukozi ushinzwe hano aba azi ingano y'ibiryo ari buzane muri iki gihe. Buriya ntabwo twarenza biriya biryo. Uvuga ngo izi ngizi ziri mu gipimo cyo kurya ikiro kimwe. Murabona nk'iyi, iyi ngano ibiryo ari gushyiramo biri mu kiro kimwe n'amagarama nka 50. Ntabwo byarenga. Ubwo rero no mu gitondo birufate, ubwo yafashe ibindi mu gitondo nabyo ikiro kimwe n'amagarama 50. Kubera aka kantu rero tuba twaragapimye, agenda akoresha asukamo. Ubu agiye gusukamo ibi ngibi, ntabwo ari bike, kuko ingurube ntabwo zirya cyane, ahubwo zijya byiza by'intungamubiri. Ubu ni ukuvuga ngo ku munsi irya 2 n'igice. Urabona uko agenda aziha hose. Kubera ko ari ebyiri zirimo, arongeraho ingano. Kubera ko zo ni ebyiri.
amashashi ahaka ashobora kubana ari abiri. Zishobora kubana ari ebyiri, zishobora kubana ari eshatu, zishobora kubana ari nyinshi rwose nta kibazo, zikazavamo zigiye kujya muri materinete. ubu mwazivana mukazijyana hari ziva hari uko zibura nk'icyumweru kimwe bibiri, zikabona ubujya mu byumweru bibiri, zibura nk'ibyumweru bibiri nibwo ijya muri materinete. Aho ni igice cy'ingurube zihaka nkuru, ariko zose nyinshi zirahaka zose ubonye, kuko ishobora kuba icukije, ariko iyo icukije n'ubundi ntabwo irenze iminsi 7 itararindwa. Iyo irinze rero duhita tuyitera intanga. Nyinshi rero hano mubona zirahaka, ngira ngo urabona inyuma yayo. Nibyo twavuga ngo karite y'inyama do hano uko niba imeze. Ibi rero nta binure ziba zifite. Izi ni 100% pietre. Izi ni pietre z'100%. Humura do urabona ngo urazibona. Izi rero nizo zigenda kubera ko ari amashashi, zibyara ubundi bwoko noneho bwiza, abantu bakaba bafataho inshashi zo guheraho, cyangwa se n'imfizi, kuko nk'izi tuba twarazizanye ari amashashi y'100%. Izi nizo bita pietre. urumva impamvu wenda zitanagira kugira ngo zikubwe niko zamenyereye ibingibi. Zo zaramenyeye ibiryo kandi no kuba inshuti nazo. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu araza ushobora kuyitera urushinge hano irashinyiriza nta kibazo yagutwara. Uhora ujyamo gukora isuku uyitaho, iba rero ari inshuti y'umushumba na veterineri. Ni nayo matungo yitonda urebye, kuko ntabwo wakumva ngo yahutaje umushumba ari gukoramo, ntabwo bibaho. Iyo iri kubyara uricaro ukayibyaza, ukayibyaza ukajya ufata akana navuga ngo ni ukugenya, uba ufite urwembe hafi aho, ugakata intuza rwa rureri, noneho akana ugahita ukonkesha mu gihe utegereje ko akandi kaza. Iyo ukonkesha rero bituma nyina ivubura imisemburo ituma amaguru aba menshi, ariko noneho n'imisemburo ituma ingurube itangira no kugira ibise byinshi. Ariko nta byatsi bindi bijya muzigaburira bari gusa. Ibi tugabura aba ari indyo yuzuye. Uvuga ngo amavitamine aba arimo amavitamine yagakuye mu byatsi aba arimo, imyunyungugu ziba ibirimo. Ni ukuvuga ngo aba ari indyo yuzuye, nta kindi ukeneye gushyiramo. Bakunda usanga bazihaye ibyatsi wenda akenshi urumva ibyatsi ibyahiye ahantu hirya no hino, ushobora guhura n'amagi, ushobora guhura na mikorobe, ukaba ari wowe wizanira mikorobe mu kiraro. Iyi nayo yavuye mu Bubiligi, murayibona igikuriro ifite, kandi ibyaye 2 gusa. Ingurube rero ya randarasi nazo zitanga icyororo. Ni ukuvuga ngo abantu baba bashaka amashashi bajya baza kutugurira icyororo, ashobora kubona amashashi yavutse kuri izi ngizi 100%, kuko dufite n'imfizi zazo nazo z'100%. Iyo zabyaye nk'izi ngizi, umworozi ushaka kugira icyororo cyiza ashobora kuyabona. Izi zaje mu byo mu kwezi kwa 11 2022. Urumva ko byashyira, twaje rero utwana dutoya dufite mu biro 40-50. None urabona aho igeze aha ngaha iri mu biro za 300. Ni ukuvuga ngo kugira ngo uzye gukomanda ingurube hanze, umuyobozi nababwiye bita Shirimu Jean Claude w'iyi kampani, natwe tujya gusura aborozi aho bari. aho ngayo yo bari abanyamwuga mu kubika icyororo cy'100%. Noneho rero wamara kubasura ukavugana nabo, ukabateguza ko bazagutegurira za ngurube, kuko nabo ziba zishakishwa. Noneho bamara kuzitegura nibwo utangira gahunda yo kuzitoranya,
no kuzishakira ibyangombwa no kwishyura, ubundi ziza mu ndege. Ariko muri iyo nzira n'igihugu nka Minisiteri y'Ubuhinzi binyuze muri RAB baguha n'icyemezo cyemeza ko aho hantu hemewe gukurayo ingurube. Kuri twe nta ngurube itagurishwa, ariko tubanza kugira inama. Hari ingurube tutakugira inama ngo ujyane ujye kwikora icyororo. Wenda ku by'ibiciro bigenda bitandukana, muraza kubona nk'ingurube z'icyororo haruguru duteganyiriza aborozi, biterwa n'ibiro ifite. Tugurisha ku kiro. Ni nk'uko n'i Burayi turangura ku kiro. Akagurube kakaza ako nababwiraga gafite nk'ibiro 50 ugasanga karagura miliyoni 3 kugira ngo kagere hano. Ibihumbi 3 by'amadolari cyangwa amayero. Nuba ngo kukagure kaza gahenze ko yakariye k'icyororo. Na hano rero iyo zihageze iy'ijana ku ijana itandukanye igiciro n'iya 50 ku ijana. Itandukanye iyo 50 ku ijana kuko zigiye kujya kuribwa, cyangwa se ikaba yagutuburira icyororo cyiza ariko kitari ku kigero cyazazi n'ijana ku ijana. Noneho hakabaho rero nizo kujya kubaga bisanzwe. Ibiciro bigenda bitandukana bitewe n'igihe buri wese aza mu cyiciro ashaka. Buri cyiciro cy'itungo umworozi yabonamo itungo agura yaheraho, kubera ko dufite icyiciro cy'ingurube z'inkone ntoya umuntu yahera akajya kukorora akamubyarira amafaranga, ashaka kukagurisha nk'inyama. Ashobora kuza akagura akagurube k'agashashi akajya gukorora, arashaka korora, araza agure ka kagurube. Niba ashaka kuzakora icyororo akagure. Duba dufite guhera ku kagurube gato gacutse kugeza ku ngurube zihaka. Ashobora kuza akagura ingurube zihaka rwose agahita agenda ikamara nk'iwe amezi 2, 3 ikabira byayo. Ni ukuvuga ngo hano umuturage araza akavuga ngo ndashaka iyo korora, muramubwira ati yego ndashaka iyo korora ariko kugurisha y'inyama, ukavuga ngo nagapfa kuza ngo ndashaka iriya, muramusobanurira? Oya, turamusobanurira. Ngira ngo mu byo nakubwiye harimo n'ubujyanama dutanga. Ushobora no kuza yewe ushaka n'ingurube 20 zihaka, tuba tuzifite, ariko tukabanza tukakugira inama. Ese mugabo, uwo mushinga ugiye gukora waba uteganya amafaranga angana iki kuri uwo mushinga ugiye gukora? Bati wenda ndumva mfite nka miliyoni zingahe. Bati byiza rero katugukorere umushinga, business plan, tukwereke icyerekezo cy'uwo mushinga aho ugana. Ni nabwo ahera rero afata umwanzuro w'ingurube yatangiriraho. Tukatwasanga n'igihe asanga kubera n'ubushobozi dusanze afite nawe yibonyemo amaje kubona umushinga uko ungana, agafata ya ndi buhere ku ngurube 5 gusa. Tukaza kumuha 5 akaba arizo aheraho kugira ngo bijyane n'ubushobozi buzamufasha kuzigaburira, bikatuma yunguka. Kuko burya umushinga w'ingurube wose urunguka. Ariko ibaze nk'ingurube ibyara ibyana 14, harimo nizo twagize zabyaraga 18, 20 bijya bibaho. Niba ibyaye 14 ari ingurube 10 zabyaye, ubwo n'ibyana bingahe? 140. Ibyana 140 rero bize biboneka ako kanya. Tangira uzigaburira. Nuzigaburira mu mezi ageze muri 3, 4 ni ingurube zatangiye kugusaba ubushobozi bunini bw'ibiryo. Ubwo rero biraza kugusaba imbaraga nyinshi cyane ku migaburire. Usanga bitangiye kukunanira. Utangira uvuga ati ko nasize akamiliyoni kamwe gusa, se zirarya iki? Yaba umwana w'urubyiruko muto yakorora ingurube kandi hanaje yabonamo ingurube yakorora. N'umwana wo ku ishuri yabona ingurube yakorora aramutse yarabitse amafaranga muri vacances. Ashobora kugura akagurube kamwe gato k'inkone akagasiga iwabo, bakaba bakamwororeye buhoro buhoro. Yajya ku gihe cya Minerval ugasanga arakagurishije akuyemo 300 yishyure na Minerval. Ni ingurube rero ni amatungo yororoka vuba kuko mu mezi 6 gusa yariye neza iba ifite 100. Ingurube mu mezi 6 yagize 100
murumva ko ari igihembwe kimwe n'iminsi mike ingurube yaba igiye ku isoko. Ku giciro cy'ubu ngubu rero cy'inyama abantu bari kuziguriraho wenda ihagaze bari kugura mu 2,500 na 400 bapimye ku kiro, murumva ya ngurube yaba ifite ibiri 100 ko uwo mwana yasaruramo 250. Hari igiciro cy'umworozi aheraho muto nangahe nyine iyi ngiyi wenda nk'inkone n'urugero inkone isanzwe umwana yagenda korora tuba tugeze ku 2,250 ku kiro. Urumva iyo ngiyo ni kakandi k'inkone umworozi muto yahera ukuba n'ibiro kuko gashobora gucuka ugasanga afite mu biro 20, urumva ko yakagura nka 50 na bingahe cyangwa 18 gutyo. Izindi rero zigenda ziterwa n'icyororo ukeneye, nibwo bigenda bizamuka nk'uko nababwiye icyororo cyo kiba gihenze. Iyo uje rero ugenda uhitamo bitewe n'icyiciro ushaka kubona. Ushaka kuzira nyinshi ukavuga tubuse baza umubare wazo tuba tuwuzi nta na kamwe kazimira ngo tutabimenya. ahangaha niho hari amafi. Ahangaha ubu nimwo dufitemo amafi, tumaze gushyiramo amafi agera mu 3,000. Turagenda twongera na hariya bura n'ikindi n'abacyuzi twakoze namwe tuzajya dushyiramo amazi amafi. Aha rero ni mu buryo bwo kubungabunga ibidukikije. Aya mazi hari ayo dufata ruguru dufiteho ikigega kinini, ariko hari nayo tudashobora gufata kuri ibi byari byegereye hano, ibi biraro biba byegereye hano. Ayo mazi rero twe turayafata tukayashyira muno, murabona iriya tiyo iraturuka ku mureko ikaza kuyamena muno, yakuzura hano ikaza kumenamo hariya. Ariko ubu hano twishyiramo amafi yacu, ntabwo agorana akakororoka. Twizeye ko tuzabona umusaruro none uturutse ku mafi, kandi n'aya mazi twayafashe twayabungabunza atagiye kwangiza ibidukikije. nayo mukayabyaza umusaruro. Nayo tukayabyaza umusaruro. Ngo rero nacyo nta agashya tuba dufite natwe hano kuri iyi famu, ngira ngo urazibona zirimo hasi muno, kuko izindi ntoya za mbere twarazirobye nini, ubu twazanyemo izindi ntoya, muzazibona mu minsi itaha bizaba ari binini. Uzajya ujya kugabura hano ubone ziri kuza ziruka. ubu nazo muzigaburira iki zo? Izi firozo ntizigorana, hari igihe tuzishyiramo ibiryo bisanzwe byo gura by'amafi, ariko n'ibisigazwa n'imyanda mike y'amatungo ushobora gushyiramo zikarya. N'ibisigazwa uramutse wabaze itungo ushobora gushyiramo. Mbese izi fi zo ntabwo zigorana, ibintu byose ziririra, kandi zo ntabwo zisaba ogisijene nyinshi cyane nk'andi mafi. Ikigo Vision Agribusiness Farm cyatangiye mu mwaka wa 2008. Ariko dutangira umushinga neza w'ingurube muri 2010. Munumvira ko tumaze imyaka igera kuri hafi 14 dukora uyu mwuga w'ubworozi bw'ingurube. Mbere twabanje inkoko, nyuma rero twakoraga n'ubuhinzi, n'ubu turabukora ko kitari ku gipimo kirekire. Ariko nk'uko iki kiganiro tuba turi gukora cyaba kigamije kuzamura urubyiruko muri rusange, ahangaha wenda umuntu ashobora kugera hano akabona umushinga wari ni mugari, akavuga ati wenda biriya bintu ni iby'abantu bakomeye bafite amafaranga. Nk'umuntu w'urubyiruko ugiye gutangira hasi, uyu ni umushinga yatangiza ku ngurube wamuzamura mu buryo bugaragara. Nigeze kubabwira mbere tuganira, mbabwira nti n'umunyeshuri uri kwiga kwa kundi afata ngo na emploi de vacances cyangwa imirimo yo mu kiruhuko, ashobora kubona 30-40 akaza akagura akagurube k'inkone cyangwa se kagashashi, byaterwa n'uko yakabonye, akagahera akagasiga mu rugo,
agatangira akagaburira akagasigira ababyeyi bakakitaho, yazagaruka nyuma y'ikindi gihembwe agurishaho na minerivare, nawe ubwo ashobora kwiyishyurira ishuri. Ubwo rero bivuze ngo n'urubyiruko rundi ashobora gukorera amafaranga ibihumbi aho yakaguze telefone no kwirwa ashyiramo amayinite menshi, akagura akagurube akakorora, kamuhesha ya telefone tuvuga ngo ni taci, kandi agakomeza akanakora. Kuko niba akuyemo ibihumbi 300 akaguramo telefone y'ibihumbi 100, arasigarana 200 yongera akomeze, ahubwo noneho aho kugira ngo agure akagurube kamwe agure utugurube 5, aduhereho umushinga ugenda ukura, usange yiteje imbere. Ni ukuvuga ngo umushinga w'ingurube ni umushinga udatinyitse, ku gipimo icyo ari cyo cyose waheraho ukazamuka, ikigero icyo ari cyo cyose waheraho ukazamuka. Hari meeting room, ni nkaho twavuga ngo naho dushyira ingurube ziba zigiye kwimwa, mugiye kuzitera intanga. Ziza rero muri iki gice, aha rero nimo turerera amashashi. Ahaka bwa mbere tuba twateye intanga, aborozi baza gufata w'icyororo, murabona nk'iyi irahaka. Iyi ni peretere ibirahaka, kugira ngo yewe no kwiteye n'amabone inyuma uko iteye, bya bintu biyiranga byose, n'amatwi aba ari hejuru. Ubu ni 100%. Ningi yaba ari 100%. Umworozi uzaza kwigoro rero muramubwira abayitanye atangiye ku ngurube nziza cyane. Ngira ngo no kwiteye itandukanye nira cyane. Yaba nini ifite amabuno. Iyo mfite nini. Kandi urabona ko ziracyari nto, ntizirimwa. Ntago zirima. Iyo nayo ni randrasi, yewe nayo isegeje guterwa intanga. Iyo ni 100% nayo yavuye mu Bubiligi. Iyo nayo ni 100% yavuye mu Bubiligi. Ubigiye kongera kwima. Yazanyane na za deroke mwarebaga. Iri muri za 300 y'ingiye. Aha rero tugiye kwinjira, ni igice cyahariwe imfizi gusa zifatwaho intanga. Imfizi ishobora gutanga intanga zatera ingurube hejuru y'10 kugeza ndetse na 20, isohoye rimwe gusa. Ikindi cya kabiri, hari impanuka zabagaho, imfizi yakura ishashi ugasanga ishashi iravunitse, ishashi ugukaba nayo urayihombye. Ngira ngo veterineri wenda yabahera hano, yahera kuri iki gice. Icyumba dufatiramo intanga hariho kiriya cyuma cyabugenewe, bivuga ngo intanga nyirizi nazo ziramanuka zikajyamo hano hasi. Hanyuma izo ntanga zagiyemo hano hasi nizo dukeneye, nizo tugenda tukajya gukorera ibizamini, tukareba ko zujuje ubuziranenge, hanyuma tukabona kuzikoresha. Utwo twose twirukanka turi mu gatonyanga. Noneho yaho n'intuza ni aho hose ziri zigenda. Izi ntanga kuba zirimo hano zose zitandukanyije ubwoko, ariko kubera ko zifite etikete biroroshye ko ubwoko bwose ushaka umuntu aza akabureba akabusoma hanyuma akaguha ubushaka. Nitwa Maniraguha Jean Bosco, nkaba ndi umuvuzi w'amatungo mu kigo cya Vision Agri Business Farm. Aha ngaha duhagaze ni muri sale ibarizwamo amasekurume afatirwaho intanga zishobora kujya guterwa andi matungo. Aha duhagaze hano dufitemo amoko 5 y'imfizi agiye atandukanye. Hari aha ngaha duhagaze, iyi ntoya yitwa Pietre, ni ingurube yagenewe gutanga inyama. Tukagira yitwa Randrasi, ariyo iyo ngiyo iri aho ngaho. Tukagira ubundi bwoko buri hano, iyi yitwa Kambla,
ariyo iyi ngiyi iri hano mu kiraro, iyi ngiyi uri kubona. Hanyuma tukagira n'iyi ya Landless, urabona ko zikuze ziri mu byiciro bitandukanye. Haba hagiye izirimo gutozwa zishobora kuzasimbura izigiye zikura. Iyi dufite hano iryamye yitwa Large White. N'iriya ni Landless. Iyi ngiyi ni imfizi ya Duroc. Urabona yitwa Duroc. Urabona n'agaherena kayo nyine ni intuza. Icyumba dufatiramo intanga, hariho kiriya cyuma cyabugenewe aricyo gifatwa nka tukita maneke mu ndimi mpuzamahanga, ariko kuri yo igifata nk'aho ari imbyeyi. Bivuga ngo ni nk'inyagazi iyo iba yuriye. Icyo ikora ni uko iba yarabyigishijwe ikiri ntoya, igatozwa kurira kiriya cyuma. Hanyuma natwe tuba twiteguye gufata ziriya ntanga, kuko hari igikoresho cyabugenewe uraza kubona kiba kirimo ibice bibiri. Twavuga ko hari igikombe cyabugenewe aricyo twifashisha kugira ngo izo ntanga zijyemo, ariko icyo gikombe kiba kirimo ishashi nayo irimo ibice bibiri. Bivuga ngo ubu iraza kurekuza intanga twe turi kuzifata hano mu kiganza, iraza kuzinyara zigwe hano, ariko ziba zishobora kumanukana n'imyanda n'ibindi bintu byose tudakeneye. Ibyo tudakeneye rero byo bisigara hano hejuru. Bivuga ngo intanga nyirizi nazo ziramanuka zikajyamo hano hasi. Hanyuma izo ntanga zagiyemo hano hasi nizo dukeneye, nizo tugenda tukajya gukorera ibizamini, tukareba ko zujuje ubuziranenge, hanyuma tukabona kuzikoresha. Urabona ko twafashe ino nkaka yayo. Iyi nkaka yayo bivuga ngo aha mu kiganza hanjye, aha mfashe mfungiye, ubu kuri yo iri kumva nk'aho ari mu gitsina cy'itera. Bivuga ngo ubushyuhe buri mu kiganza cyanjye nibwo buyifasha kugira ngo isohore intanga zayo ifitemo. Kampereze. Bivuga ngo iriya twabonye ko ari shambure dufatiramo intanga, cyangwa se rumu imfizi ijyamo ikurira kiriya cyuma, intanga zigafatirwayo, binyuzwa hano. Ahangaha urabona ko iyi ni ya myanda twavugaga. Iyi ni bya bindi twavugaga mbere tudakeneye. Bivuga ngo niba tutabikeneye, intanga nyirizina ni izi ngizi zirimo hano. Bivuga ngo ni izi ngizi. Izi rero nizo dutunganya. Bivuga ngo ikibaho ni iki? Tukigera hano tuzafatamo sample y'agatonyanga kamwe hano, nta kindi tuzafata. Hanyuma nitumara kuyifata, ahangaha hari igikoresho cyitwa photometre, nicyo kidufasha kumenya umubare w'intanga. Bivuga ngo izi ntanga ngiye kureba ni iziraba ziri mu gatonyanga kamwe akangaka. Bivuga ngo ni mililitiro imwe ngiye kureba. Bivuga ngo ngenda ndashyiramo hano, gahite kanyereka ko harimo miliyoni 518 mu gatonyanga kamwe. Ibyo ngibyo tubirangije, dufata sample yo kugira ngo turebe ubuziranenge bwazo, niba zigenda uko zitwara mu buzima busanzwe bwazo. Utwo twose twirukanka turi mu gatonyanga. Noneho yaho n'intuza ni
spermatozoide zose zo kwera aho hose ziri zigenda uzibona Okay, kamera uzibona kandi nta zooming irazifata utwo twose turi kunyara kure ubwo ni nzima ziri kweka nase baranera shyiraho cyane. bisaba ko iyo birangiye hari ibyo tuba twateguye mbere na mbere, tuba twafashe amazi ari eau distillée, ni amazi yakuwemo imyunyu, hanyuma twarangiza tuyavanga n'ibi ngibi. Ibi ni extender ariko ni ibiryo by'intanga, urumva zigomba kuba zifite ikizitunga igihe cyose zibitse kubera ko ari ibinyabuzima. Hanyuma iyo tubirangije rero izi ngizi urabona tuzigira gutya, nko gushekinga cyangwa kuzunguza gakeya kugira ngo ya extender ikoremo neza. Nta kindi kibaho, iyo birangiye tuzishyira mu ducupa twabugenewe. Uducupa tuzishyiramo kaba gafite mililitiro 80 cyangwa se mililitiro 100. Hanyuma twamara kubishyiramo, iyi niba ari Landras dufashe cyangwa se Diroc, ikibaho nuko dushyiraho na etikete ku gacupa. Ako gacupa tumaze gushyiraho gafite iyo etikete, dushyiraho batch, umubare runaka, kaka etikete naka. Ino etikete urabona ifiteho batch number, umubare tugezeho kuri iyo ngoro tuvoma. Ni inshuro y'ijana wenda tuyivomye se, cyangwa ni inshuro 50 tuyivomye. Hanyuma tukagira na breed ni ubwoko bwayo y'ibyo tungo twavomye. Hanyuma ese rifite iyihe herena, iryo herena rizadufasha mu buryo bwo kugira ngo turwanye amacugane, tumenye ingurube ese ni iyi nyina niki. Hanyuma tukamenya itariki izo ntanga zafatiweho, hanyuma tugashyiraho n'itariki izo ntanga zigomba kurangiriraho. So bivuga ngo rero biba biri mu gacupa nkaka. Izi ntanga kuba zirimo hano zose zitandukanyije ubwoko, ariko kubera ko zifite etikete biroroshye ko ubwoko bwose ushaka umuntu aza akabureba akabusoma hanyuma akaguha ubwo ushaka ukurikije n'itungo ryawe iyo ushaka kujya gutera. Fata urugero, iyi urabona ko ari Landras, hanyuma iyi ni Pietre, hanyuma iyi ni Diroc. Ntabwo ari aha ngaha honyine ushobora kuyifatira gusa, ni ahantu henshi. Ubu ngubu byaroroshye, aho waba uri hose ikugeraho hifashishijwe bwa budege bwa drone. Bivuga ngo aho waba uri hose agakarito babyoherezamo ngaka uko kaba kameze, kaba gafunze. Hanyuma barangiza ikibazo n'iki, wowe icyo ukora ni ugutanga komande y'ubwoko ushaka, tubigufashamo. Ni ukukubaza ubwoko ushaka, ni ukwibaza aho ushaka kubufatira, kuko ntabwo drone iragwa hose aho ushaka. Hari ahabugenewe bigenewe ushobora gusiga ibyo bintu, bakagafunga neza, bagashyiramo n'ibindi bikoresho bifashisha ushobora kujya gutera iyo ntanga, kuko ntabwo aka gacupa wabonye ariko winjiza mu itungo. Hari akandi kantu aka ngaka kakinjira mu itungo. Hanyuma iyo umaze kukagera aho wumva, ukageza aho wumva ari ngombwa ko kagera, nibwo ucomekaho hano kano ni nka extension. Bivuga ngo karagufasha gucomekamo rya cupa ka gacupa kawe, umutwe w'icupa hano, none birangiza uzohereze mu itungo. Bivuga ngo ntabwo wowe ukanda, yo irabyikurura. Bivuga ngo uko igenda izikurura niko ziba zigenda zishiramo. Icyo ucungamo nacyo nuko aho uri gushyira zitari kugaruka, ziba zigomba kujyayo ariko zitagaruka. Hanyuma barangiza
itungo ryawe aka ngaka gakoreshwa rimwe gusa. izi nanga kugira ngo zigere ku muturage umuntu uzikeneye aba ari ubuntu cyangwa hari amafaranga mucaho ntabwo ari ubuntu kugira ngo n'ababyumva igihe yabyumvaga bati nanjye reka nzaze mbegere biroroshye ntabwo ari ibintu bigoranye ntabwo kugira ngo ive hano igere i Karongi bizamusaba amafaranga icyo bizamusaba ni cost yo kugura kariya gacupa na serivisi y'umutekinisi uzayimuterera nta kindi agacupa kagura amafaranga 6,500 hanyuma icyo wongeraho ni serivisi y'umuntu waje ko kaguterera cyangwa se na transport bitewe aho yagiye kugafatira usibye ko bitari na kure ubu niba bisigaye zigwa kwa muganga hari amasantere de santé mu mirenge n'ibindi bazagenda babyongeramo mu poste de santé cyangwa se no ku tugari bigende bimanuka byegera abaturage.